Ay, reka nze nkwirutse nawuze twiruke duhungire mu nguge dore inzira z'abayibisire. Reka nze nkwirutse ay nawuze twiruke duhungire mu nguge dore inzira z'abayibisire. Amazi tujegeze maze twinyegeze maze tuhanyereze ay ay munguge twigumire mu nguge ay twigumire mu nguge duhurire mu nguge duhurire mu nguge ay. Yeah, that's it.